Batabonera. So umuntu ugomba kuyobora Rayon Sports ni hagati ya Prosperi na Muvunyi, n'uwo bita Tadeyo. Muzehe Tadeyo. Na Muzehe Tadeyo. None se kabandi wenda wumva bakiza n'amafaranga gake gake muri Rayon, ubu ngubu wowe n'icyo uri guhereza Rayon? Njyewe nari mfite akabanza naguze miliyoni nk'ijana, ariko ngiye kukagurisha, nabaha 10, nabaha 5, ariko nanjye nzagira icyo ntanga. Nawe uzagira icyo utanga? Yes. Nukomeza kugitanga bakakwagira ko winjira? Ntacyo bimbwiye njyewe, ze ko ndi umukunzi wa Rayon. Ntabwo ndi umufana bisanzwe, bya bintu byo kuvuga ngo umuntu arafana. Njye ni umukunzi, bariya binjiye mu nama bose nta kintu bandusha. Nta na kimwe bakurusha. Ese ubundi wowe wafannye Rayon kuva ryari? Nafanye Rayon Sports kuva muri 82. Ubwo wari ufite nk'imyaka ingahe? 82, nari mfite imyaka hafi 9. Ubwo waravutse ryari? Navutse hafi muri 71 cyangwa 2. Hagati aho, hamwe muri aho ngaho. Ntabwo yibuka. Ni sawa cyane, ni sawa cyane. None se waje uturutse hehe uza hari umunsi uvuje mu nama bakakongera ko winjira? Naje nturutse Kimisagara muri fan club yo kunaraga, ninjye perezida wayo. Waparitse he? Imodoka yanjye nayisize mu yo nanyweye agacupa sinjyana imodoka. Ariko nabwiye umusekirite nijye mpamagare fan club kunagana kubyemera, arambaza ngo urutonde rw'abantu 50 ntabwo urimo. Ariko ndabona ni wanyinjiza, barambwira ati umugabo arazwi, abasekirite baranga, ariko ndasaba umuzungu wa siporo barabasekirite birukana. None se ubwo ibaze ko abantu 45 winjiza kuri Rayon Sports utarimo na miliyoni zawe 500. Ibyo nakubwiye ngo buriya Gacinya icyo twamutorera, Gacinya agira amanyanga, yakora amanyanga akagira igikombe wenda akagitwara, ariko Gacinya nta mafaranga agira. None se nta muntu utagira amanyanga, ko numva bose ari amanyanga gusa? Noneho kugira ngo Gacinya nta mafaranga agira, ansanze kuri gate ari kumwe na Prosper. None nabone Gacinya kubona byanze kwinjira, waretse nkaba nigiye kuri butike ukampa nk'5,000 cyangwa 10. Gacinya iramubwira ngo nta kintu ufite. Ese nimba utabasha guha Kamananga wa Rayon Sports azanye ibitekerezo 10,000, urumva urishyura umukinnyi akwitamo perezida 500,000 by'inzu? Biragoye. Biragoye. Utahaye uw'ibitekerezo. Ibitekerezo. None se ubwo wowe gute nk'umuntu watunze miliyari, watanze miliyoni 500 zawe Uri gusaba 5. Ariko mwabana mwe, amafaranga arashira rwose. Ako kantu kavuganya agahinda. Amafaranga arashira, kandi ubu tuvugana nzapfa, nawe uzapfa, twese tuzapfa. Cyane. Kandi nupfa ntawe uzagushyinguza amashinete cyangwa amafaranga yawe. Biragoye. Kandi mu minsi 3 bazaba bakwibagiwe. Cyane. Ubwo rero uyu tuvugana amafaranga arashira. Cyane. Nanjye yanjye yarashize. Ariko ibitekerezo byo biracyahari. Ibitekerezo ndabifite. Ubu ngubu ni nk'icyo gitekerezo, ibitekerezo bitatu wahereza Rayon Sports, ku buryo abariyo bavuga bati dore umunyabitekerezo twamubonye. Ibitekerezo nawe, Rayon Sports, Rayon Sports si iy'umuntu umwe ku giti cye, Rayon Sports ni iy'Abanyarwanda barenze miliyoni hafi 10. So turashaka kugira ngo Rayon Sports ize muri ibintu bita kampani, buri muntu wese agira umugabane. Batubwiye ko umugabane w'umunyamuryango uzaba ari 30,000. Niyo wapfa abana bawe bakazasigara bawurengera. Rayon Sports ikeneye kugira icyo bita de base. De base ubwo nta gakino. De base, ntabwo wize wa munyamakuru we. Nize make. Urumva base ni ukuvuga ngo ni ikintu kinini cyaguye. Base ni ikintu kinini cyane. Cyaguye kuko isi imeze uko izamu imeze, ni ukuvuga ngo turashaka Rayon Sports buri muntu wese agira umugabane. Ubwo bikagaruka gute kuri base? Biragaruka bivuga ngo nimba nanze 30 byanjye by'umugabane, mpfuye ejo abana banjye bazakomeza wa mugabane. Iyo niyo bita base. Niyo bita base, ni ikintu cyaguye. Ni ikintu cyaguye. Ni ukuvuga ngo Ubu nk'uru rubuga rwaguye ni rwa base. Iki kibuga se? Iki kibuga siko yaragisondetse. Ni akabase. Siporo yashinzwe na Rujugiro, izamo abazungu. Iki kibuga urabona rero siporo ikwiriye gukora kuri iki kibuga kwe? Si ikibazo. Ni ikibazo gikomeye. Umunyabitekerezo ugira igitekerezo utanga. Ikibazo mbitangaho, Skol iratwiba, iraducuruza. Iyo tunyweye inzoga zayo zirengeje ubushobozi bayaduhaye. Iduha nimba ari miliyoni ngo 60 cyangwa ingahe, ariko iraduhenda. Twakagombye kuba dufite base nini cyane. Urubuga runini cyane. Urubuga runini cyane, ariko iki si ikibuga rwose. Aka ni akabase gato. Njyewe numva atari injanga, ariko iki ni ikibuga gito. Cyerekane, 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 cyerekane. Ndakibereka rwose. Cyerekane yacyo. Ndakibereka. Gishyiremo kabisa. Icyerekana. Ni Rwanda kibereka. ukuvuga ngo rwaba nk'urubase runini rugera nka hehe? Ikindi kibuga cy'ikipe nka Rayon Sports ikomeye y'Abanyarwanda miliyoni 10 cyagombye kuba kigarukira kuri ya migano y'epfo. Hariya hepfo. Ariko ni cyane.